Reka nkomeze kwifuriza kugira ibihe byiza cyane aho dukurikira mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye tujya tukugezaho, turagukunda cyane tubone wo kwifuriza kugira ibihe byiza cyane, nanakwibutsa nimba utarakora subscribe ko wayikora kugira ngo tujye tugomeza tubana mu makuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Ni amakuru rero agiye atandukanye tujya tukugezaho kugira ngo ugomeze ugubwe neza cyangwa twemeze tubane neza unaryoherwa n'ibiganiro tujya tukugezaho. Hano rero hari uwitwa Bizimana yanditse ibaruwa yo kwishinganisha mu rwego rw'akazi. Ibaruwa y'ukuntu iteye rero: Repubulika y'u Rwanda, Intara y'Uburengerazuba, Akarere ka Rusizi, Umurenge wa Nyakarenzo. Bizimana Dieudonné ashyiraho na nomero ze za telefoni ndetse na email. Ibaruwa yanditse ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 9 2025. Naravuga ati rero bwana umuyobozi w'akarere ka Rusizi, bwana impamvu nshingiye rero ku ibaruwa nandikiye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge musaba uruhushya rw'umunsi umwe rwo kujya kwivuza, akaba yanze kurumpa. Mbandikiye rero nishinganisha mu rwego rw'akazi kugira ngo uyu muyobozi atazabona aho amenera, kumva ngo atazabona aho amenera anyirukanisha mu kazi, atazabona ahantu amenera amwirukanisha mu kazi, haba mu gihe naba ndwaye cyangwa mu gihe nzaba napfuye, kuko byose burya biza Imana kandi hagena Imana. Bizimana rero Dieudonné icyakora rero ni umuvuzi w'amatungo. Ati ni umuvuzi w'amatungo, ubwo abandi bitwa ba veterineri. Arasoza avuga ati umunyarwanda wo ku Nkombo. Urumva ko mu by'ukuri iyi baruwa yarayanditse ni veterineri w'umurenge wa Nyakarenzo, ariko urumva ko iyi baruwa uyisomye nyine harimo utuntu tumeze nk'aho ari uturingushyo. Sinzi niba ari uko amabaruwa yandikwa agendanye n'ayo ubuyobozi, ntago wapfa kumenya. Harimo amagambo agiye asekeje rwose atazabona aho amenera anyirukanisha. Asoza avuga ati byose burya biza Imana kandi hagena Imana. Urumva ko biza Imana hakagenera n'Imana. Agasoza rero avuga ati rwose umuvuzi w'amatungo w'umurenge wa Nyakarenzo, umunyarwanda wo ku Nkombo. Sinzi rero mu karere ka Rusizi hari byinshi cyangwa hari abayobozi bagiye batandukanye bandika amabaruwa rwose ushobora gusoma nawe ukumva nyine ari ibintu birimo, ashyiramo amarangamutima ye yose rwose. Uribuka ibaruwa yigeze kwandikwa na diregiteri ayandikira umwarimu ku bw'imyitwarire mibi, aho yavuze ati ndakunenze, ndakugaye, bose babimenye. Nibyo, yego, ariko nawe asoza avuga ati wigurire agacupa. None nawe ati umunyarwanda umuvuzi w'amatungo, umunyarwanda wo ku Nkombo. Yasoje rero uyu Bizimana Dieudonné avuga ati bimenyeshejwe nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda, bwana perezida w'inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena, madamu perezida w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite, bwana minisitiri w'intebe mu Rwanda, bwana minisitiri w'ububanyi n'amahanga mu Rwanda,
Bwana Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu mu Rwanda, Madamu Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi mu Rwanda, Madame Minisitiri w'Abakozi ba Leta n'Umurimo mu Rwanda, Madamu Minisitiri w'Ubuzima mu Rwanda, Bwana Umuvugizi Mukuru w'u Rwanda, Bwana Guverineri w'Intara y'Iburengerazuba, Bwana Umuyobozi w'Akarere ka Rusizi, Bwana Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Akarere ka Rusizi, Bwana Umuyobozi ushinzwe Abakozi n'Umurimo mu Karere ka Rusizi, Bwana Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Nyakarenzo, Bwana Perezida w'Inama Njyanama y'Umurenge wa Nyakarenzo. Bose rero nibo yamenyesheje ibyo kwimwa uruhushya. Bose ni ibintu biba bibabaje, ariko rwose izi baruwa z'i Rusizi ntabwo wabura kuvuga ko ziba zitangaje cyane, haba harimo ibintu byinshi bisekeje cyangwa nyine bitewe n'akababaro uwayanditse aba afite. Uyu rero wayanditse yitwa Veterineri Bizimana Dieudonné, yanasinyeho rwose yanashyiraho na kashe ye, asoza avuga ati rero umunyarwanda wo ku Nkombo. Ngayo nguko rero amakuru yacu rero nakagaruka, mugomeze mugubwe neza kandi mugire ibihe byiza cyane, turabakunda. Amakuru nakagaruka. Ciao ciao.